cyanyazwe abapfuye turenzeho turenzeho twongere tubane dusabane tuvome mu ruzi rumwe dushinge ibiti mu murima by'urubibi bizakunda bizashoboka twembe tuba tubabarira hariya mu rwisa kuku abasaza babareze babanye abana babo abari bo babatobora amaso babatwikira mu maso icyo kintu ntikizibagirana ababyeyi baciriwe amabiri hariya mu rurenge bakaza bayabarambika hejuru ibyo bibaho ariko tuba turenzaho ni ukuri turarenzaho niko umuco wacu utwigisha niko imana dusenga itwigisha cyateguwe kera ariko yayindi iratabara kandi ukuntu ukuri mabwe twari tugeze abahazi kwa murundanyi karingi bidegu karungi nawe twari tugeze ngo turi ko turayarushaga tujya muri monike ikindi gitero cyabagera mu rugabano kirahita ku kabingo twese twisanga hano kuri rwiko twese na minenga niho twari turundanije ariko iyo ahazi murenge iramanuka anayo mu ijuru dusenga kuko tutaraye ku ijoro ryo kwangiriza abandi no kubasengera izadutabara kuko nayo ikoresheje ukuri kwayo ntiyaturenganya ihagazeho ugafata umuheto nubwo utari ukomeye ariko turacyariho kandi inzovu muzikurwa mu mwobo n'imikoba yayo iriya mikoba iracyahari muhumure nari mvuze ngo makanika aza byaramuriye mu mutima abona umuryango we urashize abona rero kuba muri leta kandi umuryango ushize abona nawe niwe ntahazaba asigaye ubwo niko yatekereje ku mugabo ariko n'ubundi yari asanzwe ari umugabo turamuzi araza amaze gushyika rero yaje nta mwesikoti y'abantu yaje nta mbundagira yaje amaboko masa uko abamwumvaga rero bazabumva yuko yo yazanye n'ingabo ntabwo yaje wenyine gusa atagira umwesikoti atagira n'imbunda ararenga muri kiriya kigo n'undondo y'umuvira araza yambutse yani ururembe yambarwa n'utwo twana dukeya n'utubunda tw'ingesi n'ubu ngubu nibo bahagararanye hariya muco hagati wumva ariko rero uwo mugabo amaze gushyika abana biyumva ko babonye uberekera nicyo babonye rero bibatera akete babona babonye umwerekera kugeza munsi uyu nguyu nimba abanyamurenge bahari uzarokoka ni uwo mugabo wabikoze twari gushyira ngo turimbuke twibagirane ku mugabane w'isi yose niko byasaga ariko rero uwo mugabo nje wenda murata uzambona ameze nka Gideyoni uzambona ameze nka Yoshua ni uwo mugabo yaze amafaranga menshi yaze icyubahiro yari afite yaze ubuzima bwe kugira ngo atabare ubwoko bwe ntituzamwibagirwa mu mateka yacu iteka ryose kubera kiriya gikorwa yakoze rero hari n'abandi baje bamwunganira nyuma ndimo kumva ndashaka kuvuga amazina ariko nabo nitwari n'abagabo nabo abavuga baraje kandi baratabaye hari nka mugabo bita Sematama ndamwumva nawe ni umugabo nitwari nawe yaje asize ifaranga asize kuryama agasinzira asize icyubahiro ariko yumva akwiye kurengananywa n'ubwoko bwe nawe yaraje nawe turamushima nawe uri twari n'abariya bagabo bandi ndahe mvuga amazina simbaye nashaka ari kumwe nawe cyane cyane ariko mwese muri twari turabashima pe
tuzabarata tuzabaratira ndetse abana bose babahungu bavuka ubu ngubu barimo kwitwa amazina yanyu nabyo muzabyumve mwabagabo ziyanda ntizari kuvuka yo mutazi abo bana abagore bose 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 babyaye ubu ngubu barabita amazina yanyu abana bose kubera kiriya gikorwa mwakoze nk'abagabo muri ntwari ndi muzibagirana mu mateka y'ubwoko bwanjye no kuga baratabara agahenge kaba kakaba noneho utubwire ugeze n'ubu nyine n'abanyarurambo babonye kubasenye kugeza ubu noneho gatuje kuja gusoza tuja kuvuga mutanga inama mugira icyo mubwira abo baturanyi bacu bahe bakora ibi yego yewe icyo numva tekereza ndatekereza yuko bariya bagaba b'ingabo dutunze b'abajenerali benge aho bagiye baba ndimugatekereze ko makanika ari umuswa oyahe uriya ni umugabo yatabaye mu gihe kimukwiriye yatabaye mu gihe kimukwiriye pepe yatabaye mu gihe gikwiriye icyari gikwiye gukorwa abantu batitayeho n'abandi bari bafite ubwo bushobozi ndimo kamusuzugura yaragikose ni mugomba ngo abanyepolitike benshi bari kuvuga ngo niwe wateye iriya ntambara yasanze tugiye kurimbukira gushira abanyepolitike benshi barya bagenda bashaka udufaranga biyakirizwa baza bagenda bavuga ngo niwe wateye iriya ntambara yabaye ryari yasanze dusigaje umunsi umwe tugashira twese nibwo mubeshera ngo mumwitwaze rero ngo niho musoroma byinshi ariko rero bakunzi nanone turamutse dushize tugasibangatana namwe iyo ngiyo muri mwamugize akaga niko ntekereza mwibuke ibindi byagiye biba byirirwa mvuga igihe cyabyo mubyibuke yuko abari barasigaye iyo ngiyo n'imva zabo ntazo tugira urabyumva nawe ariko nimutuvuganire nimushake mureke gutabara nk'amakanika ariko mutuvuge neza muze mureka kuvuga yuko makanika ari bo baje gusaza abantu n'ibyo bita komine ngo niyo yabizanye komine intambara yatangiye 63 na gatatu itunyaga itwica tutagira na chef de rukarite ko ni ukuri mvuga rero kandi abatwishaga bo bagira ibyo bitwaza bazavuga ngo turi abanyarwanda abanyarwanda barya ni ikizazi cya gatanu nje uyu nguyu ikizazi cya gatanu muri Congo ibihugu bigaburwa twari aha ngaha muri Congo imipaka y'ibihugu muzogere muje kureba mu mateka y'abazungu murebe ko kutazabisanga ariko bakatwita yuko turi abo muri 69 59 niko babyita abandi bati ntabeje ubundi cya gihe ingabo z'u Rwanda zari nuko nicyo bitwaza kandi ako kantu karambabaza cyane icyo kinyoma ni ikinyoma cy'abayobozi ntabwo kitababaza n'abavuga mu 53 kizazi cya gatanu hariho bidogo hariho kabeba hariho nyirimuzitu hariho ndagombwa hariho ndategu dore turi batanu muri Congo ibituro bya ba data na ba mama na ba masenge na ba mukaka na ba mukakuruza ni ahabiri niho biri biri muri Congo amaze rero abariganya niko ino byita bagafobya bavuga ngo turi abanyarwanda b'ejo nka kiriya kirere cyo mu gihugu cyo indondo y'iyo bwifu ninde ni twe twakibanjemo nta mubembe nta munyintu nta mupfurero ubwo ni ukuri nabo barabizi muzobabaza ariko ngo komine komine nta zindi komine ziri muri Congo Congo ntiyuzuye amakomine ntiyuzuye amakorerativite ntiyuzuye amazone ariko ngo agakomine abanyamurenge bahawe ngo kabaye ikibazo ngo cyo kwitwa abashyitsi no kwangazwa oya ibyo ntibabyihorere
imana nayo ntiyaturenganya ngwidufatikanye na cyo niki maze rero uko mbitekereza babaza cyane iyo twabaga turi mu giterane dusangira meza muze mubyibuka yego twasangiraga amaraso ya Yesu murabyibuka murabyuka kandebuye we urabyibuka cyane rwaba we urabyibuka cyane gitumbura we urabyibuka cyane byibuka dusenga Imana kandi yongere itwubakire igihugu cy'amatanuki ibyanyazwe abapfuye turenzeho twongere tubane dusabane tuvome mu ruzi rumwe dushinge ibiti mu murima by'urubibi bizakunda bizashoboka twembe tubabarira kandi ndabesha rero muzobaze umunyi tubita Dona ari hehe turi kumwe ari hajya kwa muronda nyuma mu telefone uyu mugoroba mwumve ko atari kuzima adahari umubembe bita Dona Pasteur Dona ari mu Gahwera mu telefone uyu mugoroba mwumve yuko atari yakama tuba duhungana tugahunguka twebwe tuzi kurenzaho turabizi twarabyigishwe n'umwuka wera n'umuco wacu n'ubusanzwe tuzi kwiyunga n'abandi ari kiba ndibishoboka nubwo hari abagiye batoboye basaza amaso kabasemba banga hariya mu rwisa kuku abasaza babareze babanye abana babo bari bo babatobora amaso babatwikira mu mazu icyo kintu ndikizibagirana ababyeyi bakiriwe amabiri hariya mu rurenge bakaza bayabarambika hefu ibyo bibaho ariko tuba turenzaho ni ukuri turarenzaho niko umuco wacu twigisha niko Imana dusenga itwigisha mugaruke kabisa kandi mureke kwitinza nuzuye agahinda n'akababaro kenshi bitewe na biriya bintu byakorewe hariya mu bavandimwe bo mu Rurambo Nyarurambo pole sana mwagize ibyago bikomeye cyane kuba mwaratewe muri kure y'abandi mudafite gitabara ariko rero Imana yo mu ijuru yaratabaye nubwo ntabapfira gushira rero ntabapfira gushira bariya si bake Imana yarokoye kandi abatabarutse nabo ntibari bakunze gutabaruka ariko igihe cyarageze rero babona bakwiriye kuboneka bakwiriye gutabaruka ariko rero uko bisa kose ndiko numva muri zabwegera zabwegera ko numva ko ariho murundanije kandi rero aho muri murahagorewe ni mu buganga ni mu nzara muragowe ndabibona kandi ibyo guhunga ndabizi n'ingaruka zo guhunga ndazizi zose ntacyo ni ukwigishwa bigize mu misigi miremire ariko rero icyifuzo mfite ntekereza yaba byari bibaye byiza nimugomba mwababwira ngo nimukirire kure nimujabuke nimugire gute ariko njewe nk'umunyaminembwe wabaye muri ziriya ntambara twabayemo zikomeye cyane ndiko ndatekereza ngo yaba byari bishobotse ngo musubire ruguru mureke guta igihugu mugende mwangara n'ishano kabisa umuntu kuba atagira ubwenegihugu mu isi n'icyago gikomeye none rero nimuyumanganye murebe nimba byoshoboka bishoboka rero sinovuga ibidashoboka ariko byoba bigishoboka musashakisha ukuntu muzasubira mu gihugu kimusenge Burundi si bwo bwa mbere murere yaraje iratuma yatwitsa bishasha ariko bukeye inyuma yaho tubasaba turazamuka turubaka murabizi nawe uyu munsi n'uwacu uri kure cyane n'uwo ba mu Burayi
ikimuheshe shema nuko iwacu wagiyare ahitirira ere gutekereza ngo nimureke guta igihugu ariko imana yo mu ijuru dusenga kuko tutaraye ku ijuru ryo kwangiriza abandi no kubasengera izadutabara kuko nayo ikoresheje ukuri kwayo yaturenganye niko ntekereza rero none bishobotse bishobotse biboneka byoshoboka imota igihugu ndiko numva yuko bamwe bakeya bakiri aho ngaho bagihari wo basanga mukongera kandi mugasana mukubaka cyabuze se mukaba mwigeranye nk'uko mu minembwe turi murabona mu minembwe mibunda nihiri na minembwe yose abantu bagiye bava mu mazu arimo ibitagangurirwa ariko turiyegeranya kugira ngo twoye gutaye igihugu n'ubundi niho turi abantu bazagenda bakigira hamwe bakiyunga igihugu cyamara gutekana mukabona kongera kandi kwisanzura umuntu akazajya ku itongo rye niko bimera none se bakunzi mubishoboye rero mwo kwihangana aho ngaho muzamuka akabazo numva ndiko numva bavuga ngo Monique iraja irahaja Monique irabiye yoshobora kuhaba kandi Monique igira ubushobozi bwo kurinda abantu ibyo ndabizi ariko akerekeye inka baza baziseha ihaye ibirebire niyo kabazo ntunga rero niko mbaye numva imigenzi bari basigaye barinda abantu n'ubu baracyahari ariko icyerekeye inka bajanye n'urwara rwazo ntacyasigaye urabizi niko baza bamera ariko rero n'imbaraga kuko bahanga isigaye bihari ubundi buryo byenda ubundi buryo mushobora gukoresha kugira ngo nayibeho kandi babe bugufi ubwo burahari kuko bariya abagabo bari mu cyo hagati ntabwo barebera nabo bababajwe nabyo ndizera yuko batazabura icyo bakora bazabura icyo bakora kugira ngo babarengere n'abandi bari kure barabatekerezaho cyane niko ntekereza twese ako kababaro turagasangiye turara tudasinziriye twese kubera kubona abantu barundanije muri uwo mugu aho ngaho rero naho bariya abagabo inzu ubwitange bwabo ndabuzi ndabuzi ubwitange bwabo na bariya basore bacu ubwitange bwabo ndabuzi ndiko ndabona yuko byenda hari igihe byenda muramirwa n'abava mu nda ibyo birashoboka n'ubundi kuba minembwe igihari kuba iriya ndondo y'ubuvira igihariye ntibyabaye mu bushake bw'abaturanyi bacu ariko byabaye mu mpamvu z'uko abana bihagazeho bafata umuheto n'ubwo utari ukomeye ariko turacyariho kandi inzovu muzikurwa mu mwobo ni imikoba yayo iriya mikoba iracyahari muhumure mwoye kwa mugenda k'inyamaswa itayiguye ibyo niko ntekereza hasigaye rero musuhuze abantu bose baba bari aho ngaho nitwa ndatenguha pasiteri yamo wo mu Karingire abundi ruhari abakozi b'imana baza bakora abakozi b'imana nk'abapasitori n'abantu basenga imana nta kindi tuba dukora indwererano yacu dutanga ni ugusenga imana kandi tukayisenga rero dushize ubute tugapfukama tugasenga nibyo bize bikorwa rero kandi iyi imana yacu duhora dusenga niyo ituma tubaho kandi uko ni ukuri mvuga simbishidikanya niyo yaturengeye muribuka abantu uko bavuye inganji na mirimba cyagiye muribuka abantu uko imana yabakuye inganji cyagiye muribuka n'abakeya barokotse ubungubu muri 90 na gatandatu hariya inganji bishobotse n'abafurero banumva bataye urugambo urumva rurambo yari tuwe n'abanyamurenge yari tuwe n'abafurero cyenda n'abanyindu baturuka kiriya cyitobwe bari bayiba munsi mpaheruka rero sinanahabaye cyane nageze nkayimwe gusa nabo basenye ntibasenge se bo nabo basenye
mundo ndiko numva ngo ari mu masango kumva ngo uwo nira wiyisefu ariko se yembe ba pasteri bakoze ibimana nta kundu twotanga ibyo dutekereza byose kugira ngo abantu bagarurire amahoro muri kara karere dufite uruhare rwo kuvuga ubutumwa bwiza muri bari abakristo bacu b'abafurero n'aba banyamurenge tugashakisha amahoro two kongera gusana no kuba hariya mu mahoro ibyo bizashoboka kuko Imana iri mu ruhande rwacu mu ruhande rw'abakristo abakristo basangiye ibyiza ndibuka bandi batari bakeya basenganye bafurera benda banyitu twongere twikubita agashi kugira ngo igihugu kandi rero ahari igitekerezo ndimukumva abantu bivuganza rero abatuzi ibirwanisho kandi babifitemo inyungu bari mu kunyaga buri munsi bakajya kugurisha bakabaga bakarya bari mu kuvuga ko umunyamurenge ngo akwiye gusubira ngo ndetse bakavuga ngo dutambuke tuje za Ethiopia niko bari mu kuvuga ntibari mu kuvuga na za Rwanda n'ahandi ariko ayo mateka sinzi aho bayakura bakavuga bati tuzabasya tubamare niko ndimo kumva bari mu kuvuga kuri bya byuma byabo no ku mawudiyo niko numva ariko ngatangara rero utaremye kugira ngo umumare ndibi ntibyoshoboka ntibishoboka ntibibaho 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 muribuka ibyabaye mu Rwanda byatekerezwaga yuko umuntu yari kwica undi akamumara wese ariko abari babiteganije bararunze ntibazabisubiramo bazagwa mu bindi bihugu by'imahanga ibyo murabizi neza murabizi nawe usemba abantu ngo babamare ntibushe none rero ibyo bitekerereze mibi kandi irunzemo ikinyoma kivuga yuko ngo turi abejo ndiko natekereza yuko abafurero n'ubufurero bamahina bamukobwa gwe bande batangira buriya gutware n'ubwami na ba Kayira ntibari bari kumwe hariya Kayira na bamahina ntibari bari kumwe hariya bamukobwa gwe bande ntitwahoranye ariko se iyo mvugo yanyu ngo abanyarwanda nyabo nabo iretse mu kwimana mwe abantu bakagira amahoro bagatera imbere kandi hari icyo nenga abafurero nimucyumve rero si ukubasuzugura birya muza muvuga ngo turabasuzugura tubasuzugurira hehe hanyuma y'ibyo mwishyiramo tubasuzugura gusa hari usuzugura uwadatunze kibibaho kirasira ndimukumva umwe avuga ngo babakoreye isashi ariko iyo sashise nimba barayibakoreye yari iremereye ko nzi ko ishashi itaremereye icyo kintu ngo cyabaye urwitwazo ngo hari uwo bakoreye isashi ngo bawumvira ngo ararenga ruguru none wari wikoreye isashi niko numva yari yaremererewe cyane si icyo kintu cyabaye igitangaza nimba byarakozwe n'agasore kamwe k'akanyamurenge k'icyabi bigakora ibyo kibwirije kamwe n'ikibogi ibyo byose bizitirirwe ngo nimukumva bariya abagabo barimo kwita ngo ni ba makanake barimo kuvuga ngo agasuzuguro k'abanyamurenge twari kiziriyo kibuvira tube tirishashe nawe tunarenge ikundombe iyi isashe yari iremereye se yembe bakunzi baje hanyuma yuko ari urwitazo n'ibinyoma ndabyo rero kandi mufurero ndamuzi ni umugabo mufurero ni umugabo azi gushaka ubutunzi no kububona akabugwiza iryo ntambara yasonga mbere iyo mutitabira ababembe ni ukuri babwira ababembe barabashoka iryo ntambara bitiri yasonga mbere ntimwajyanye inka zose mukazitibura ifizi na za kirembwe hari umunyamurenge wazikoreye ntibaziriye zose mukagaruka mwambaye gusa kandi babashuka mukabyumva ariko umufurero azi gushaka ubutunzi irya ntambara yasonga mbere yitajya kubaha kugeza munsi uyu nguyu abana bacu bose baba bahaswekwa urabyumva mwabafurero baba bahaswekwa kuko muzi gutunga no kuzigama nawe twebwe turasaka tukarya tukamara tutongera ibindi ariko kubera ubuswa bw'imitekerereze ababembe bakabashuka n'abandi banyepolitike banyu ngo baje kunyaga banyaga bakarya bonyine babipfa ariko ibyanyu bikangirika
ariko yaba mwari guze gutekereza neza mwari mukwiye kwitandukanya n'ababimbi ababimbi n'abanibwe muri kamere yabo ndabazi nabo nabibabwiraga mu kanya gashize n'abanibwe nibyo binjino rubabinywa inzoga kibaza basigama ibyo murabizi nama ariko umufurero aza ari ubusa ariko ibyo afite akabigurisha kugira ngo abone igitungwa aboneka ariko mwamara kurundanya amaze kugira ibimuga ibibuga by'inka n'indama n'ihene ubusinzi bukabazamuka bw'ikiburire mwamara kuzamuka ibyo mwarundanije mukabisanga mukabisenya bigapfa bigashira nimubyibuke neza mubyibuke ibindi bihugu muzaze mugende mugere mu Rwanda mugere mu Burundi mugere muri Kenya mugere muri Tanzania muzaje kureba ingene abandi baza kubaka ingene abandi babaye imodoka zimeze nka kurya ku mubu kisasa mubizi ibyo bije ariko ubuswa bwanyu mama kubona ibintu aho kubishakira umutekano ababembe bakabushuka ngo mwishe abanyarwanda mubamare tumuzi ko abanyarwanda ari busoko muzamukuramo ziriya nka na ziriya hene ntimubizi ibyo ntimubizi abo mwita abanyarwanda rero ntimubizi neza icyo mbagaya rero mbanenga ngiye gusoza nuko muzi gushaka ibintu ariko ntimuzi kubishakira umutekano mureba bashi titubanye hariya abashi ku Rwanda rwarakunze ruminjiramo rwose ariko bakomeza umutekano wa izindi ntambara zagiye ziba zaha mutebusi n'izindi zagiye ziba yari ahari bukavuzari umushi ibyabo barabyoroye biratunganye n'amazu yabo ariko umufurero rero umufurero wari uguru ku misozi n'abariya bari hasiga nabo bagize akenge bagize akenge ariko nabo bazayikoboba izasubira bagere ngo iryasonga mbere nibayikoboba rero intambara izayandukira ni kakujya kwa korona mubyumve neza izayandukira kandi uko yandukira ko murakuzi namwe sinirwa kubabwira ariko rero muze mushaka ibintu mubigwize kandi mubishakire umutekano mutere imbere uko niko ntekereza abo muravukana mwarahoranye mwarabanye mwirawanye suko siko byari bimeze ariko kuvuga ngo mubi nubwo barunze ngaho kubwegera nubwo mwokwisha abangabo hano hakurya hari ibihumbi birundanije igihe kimwe mwosanga byagarutse birundanije aho ngaho nubwo rero ntimwibeshega ngo ni buriya ibihugu biruzuye none bakunzi bashefu batware bami mutekereze nk'abantu muri kubita agashi mushakire abanyarwanda amahoro namwe mukunde muyagire ariko iyo umuntu agashakiye umuturanye amahoro nawe arayabura uko ni ko bimera uburenganzira bw'umuntu buza bwuzurira aho ubundi butangirira ni uko ni ko bimeze none rero banyarwambo bakunzi pole sana ku byo mwahuye ariko imana ntiyabataye irashyabatekereza yego urakoze jenoside iri gukorerwa abanyarwambo ndetse n'ahandi hose mu duce tw'igihugu twagira ngo mubwire icyo mubwira bariya bayobozi kugira ngo babashe kunamura ingota kuri kiriya kibazo gihari yego iby'ukuri mvuga ni ukuri ndi kuba mu kinyoma niko babwira kandi ndatekereza yuko ukuri ndakuzi n'igihe kimwe ndumva nkwiriye kukuvuga ukuri hari harabaye itsembabwoko biteguye neza ryuzuye abacu bashatse imbunda bashaka amasasu barabirundanya abo bande abafurero n'ababembe n'abanyina barabirundanya twebwe reka n'uwari ufite na kamwe bari bazi ko yo badafite baramuhendahenda bakamukuraho bakoresheje ibigori ni ukuvuga ngo itsembatsemba amaze rero itsembabwoko bari bariteguye jenoside neza abana abagore
batangaga ikibuguro bavuye mu isoko cy'amafaranga yo kugura amasasu twebwe gatutabizi tutabizi abakobwa babafurero bakobwaga inga zine bagashyiraho n'imbunda uko ni ukuri byarabaye muri kariya karere ka Mirimba n'ahandi ibyo byarabaye umukobwa agakobwa bakamubwira ngo nashyireho n'iyicu mungu wa ushaka gushaka nawe akagishakira ikuzimu yari akakibona icyuma icyuma niki cyategurwaga rero n'isembabwoko niko bari barabasezeranije kandi cyabineretse neza nuko batuvuyemo nta ntambara yabaye bamwe bagira bake barazamuka bararenga imutunda barinjira irya mu kibira abandi bararenga za Karonga abandi bararenga za Rugezi nta ntambara abandi bararenga Irurenge nta ntambara iri aho babitangiye umunsi wa kane na gatanu n'iposho nihinga mu gitondo saa rero nihinga n'akazi rimwe mu gitondo sizeri n'igice igitero kiva iriya kuri gitavi kirahita za Rwisa kuku kirahuta kirahita za Mikenge za zero za Mutunda kirara kiramanuka no kuri Karungi igitero cy'umuntu n'undi umufurero umubembe umunyindu ndetse n'abarundi bari baragiye bakura iriyefo ku misozi ya Rwenge iriya imanuka ija Uvira baredutabara barabamena batekereza ngo bamaze gukuramo abagore babo n'abana babo n'inka yabo yari yaragiye kera yari yarageze imirimbo bari barashoreye n'inka zabo zaragiye zidaheruka ariko Imana yo mu ijuru nyiri ibihe nyiri ubushobozi nyiri imbaraga nyiri butwari itaza irenganya barengana iradutabara amen none ga rero iyo se uza gutabarwa gute to utubwiraho uburyo Imana yabagobotse Imana yatugobotse abana bato bakeye bake bafite utubunda tw'ingesi bari barahambye nibo bahagaze Imana ibashaka ati ibatiza imbaraga ibatiza amaboko nabo bari bazi ko ntababaho kandi ko nukuri bari bazi ko ntababaho nugira ubwo gusa bwatonze ingesi ariko Imana ibatiza amaboko bo bari ibihumbi n'ibihumbi Imana ibatiza amaboko nkakuya Dawidi yavuze ngo Mana ngeza batiza amaboko basubiza igitero ubwo niko byagenze n'ahandi hamwe marayika yagiye aboneka kandi nibo bamubonaga muzobabaze yarabonetse hehe mu ngoma yarabonetse mu gatanga yarabonetse kuri efo yabonwa namwe bafurero murabizi neza bafurero nibo bamubonaga marayika kandi bakabidusingiriza tukabyo ntimwamubonaga naho hariya mu Karingi y'umunsi duterwa n'abasirikare bari hano haruguru yo kwa Bigirira harya mu Karambo yarabonetse turamwibonera n'amaso uwo mugabo twaramubonye ariko yo gayo twaramubonye n'amaso turamubona marayika aratabara umunsi harashwe imbunda za Katibusha mabomba cumi yoherejwe mu gihugu cyose ariko afata ubusa za mashine gani zari mirongo hakomereka abagabo babiri utuntu tw'amafuragamenti ahangaha mu mfundo ntibigeze baja no ku bitaro barihambiriye gusa barakira uwo munsi marayika yari yabonetse kabisaboneka ndika twaramubonye nka Gidiyo nga mwana nga Yoshua baramubonye aduhagazemo nta bwoba abanyamurenge muhumure karengane kanyu Imana yarakumvise murakoze cyane Imana ibahe umugisha hari icyo bakunze kuvuga cyane ko impamvu impamvu intambara zidashira impamvu ababemera abapfurero bakomeza kudutera nuko ngo twanze kubashingira nuko ngo twanze ko turumwe ese niyo mpamvu ituma mudashingira ababembe n'abapfurero yego ibyo ndabyumva neza
ndabyumva aho ndi ho impamvu yo tuma abantu bari ma itabyo kwicira abandi kuba ma yego ah ndi bishoboka nena bivuze mbere impamvu ya mbere nuko umunyamurenge umukobwa we yakobwa nk'iki 12 icyo nicyo cya mbere umufurero n'umubembe batabifite kugeza munsi uyu nguyu nubwo abafurero batunze nta urashyize inka zitanu ngo akwe ari nzi zitanu azikwe nta urazirenze icya mbere umukobwa wacu yari afite intege nyinshi kugira ngo uwihombye ishashara cyawe ukigura 500 ubu wari ukeneye kubona 2000 kubera iki ngo niho ubana n'abandi ngo bakunde bareke kugusema icyo ni icya mbere rero kandi uko ni ukuri niko bimeze icya kabiri rero umwana wacu yarereshwaga amata yaziriya nka mwamaze bamaze rero bariya bamaze yarereshwaga amata kugira ngo aje kurya kunywa amazi ibyo nabyo ntibyashoboka umwana wacu twebwe tugira ibyo turya n'ibyo tutarya mubyumve neza mu muco wacu tugira ibyo turya tugira n'ibyo tutarya tugira abo turyamana n'abo tutaryamana ibyo byo bibaho namwe murabizi kubera iki ni umuco kamero yacu irabidusaba ese ubundi amaze rero nikurya nikimurya bo batarya yego umunyamurenge nta tarya inkima umunyamurenge umunyamurenge yaryaga inka inyama y'inka n'iy'ihene abagabo nta mugore waryaga ihene urabyumva neza umunyamurenge ntiyaryaga ingoko twaje kurya iyo ngoko na ruriya rusamake rwo muri Tanganyika tubigura kubatizwa mubigura kubatizwa kubatizwa ngo niho batubatiza niwo munsi twariye inkoko turya n'urujanga ibyo ntitwabiryaga byaraziraga amaze rero ngufate umukobwa wawe umushire umushingire umuntu aje kumuhishiya se ibyo byo nabyo mubyumve nabyo byagoye bakunzi banjye icya kabiri rero abo twabashingiye ntibapfuye barabishe ureke hari Karungu uriya mukobwa umwuzukuru wa Rusindizwa umugabo ndi yamutema ijosi bagasanga bari kubiri naryo hari Karungu ni kure menya izina rijane niko ntekereza yamutemye aho Mariamu Kinyamarura wa undi muhanuzi yashingiye Yeremiya umukobwa bita Neema umukobwa wa mukuru wa ngabwe wari warapfuye yareze Yeremiya ari hehe Yeremiya yishwe nande yishwe n'abaramubi Neema n'imfubyi barataka na n'uyu munsi ari muri Kenya niyahe yagenda yangara urumva yari umukumwe w'umube w'ababembe ababembe bari bafite izone bari bafite collectivité y'ibaraka bari bafite collectivité ya mboko nibo bari bafite igisirikare n'abatware n'abantu ariko ntibananiwe kurengera Yeremiya bagafakaza Neema ngo nicyo kizatuma se ngo tubana ngo nubwo twabashingiye mutware wari warashingiye abafurero hariya mu mitungo umukobwa we ntiyaguye hari ikirembwe bakamamwa ima n'amazi yo kunywa yaro agahwera ejo bundi bahunga umukobwa wa Rududu ntibasize bamutaye hari amukarige umugi wa Mujyanango kandi n'abakurikira baramwica mushiki wa Bishako wari hari imirimbo ntiyavuye ahunga abana be bari baje kumwica ngo ni umunyarwanda muze mureka kubesha nabyo kubashingira bizaba biza kandi ubu ngubu abahungu n'abakobwa bari mu gusezerana mu byihorere bizaba bize nibo bonyine basigaye babyikorera bonyine bazabikora rero ariko kuri ubu ngubu ntabwo mushobora kubashingira barabajyana abashindi barimo kubajyana buri munsi abashindi barimo kubajyana buri munsi abafurero nabo bari barajyanye basize babataye ntiwawumva ibyo mpaye ngubwira umunyamakuru umukobwa wa
abadudu yarafite abana nka batandatu barindwi ariko umunsi bagenda banyambuye muri abakurikira bamwishyira nzira ntiyasigaye idari yaramukaringi urududu yari yambukaringi umukobwa mushiki wabishakwe yabaga hari ikarundu abahungu be ntiyahunze bahebaje kumwica uyu mwakazi w'umunyarwanda ibyo ngibyo ntibibaho bibaho kabisa none ukabona ngo ni ikihe gishobora kuzazana amahoro muri kiriya gihugu kizana amahoro ni uko twese dukwiye kuyashakirana abanyamurenge twifuriza ababembe amahoro ababembe bifuriza abanyamurenge amahoro abanyindu bifuriza umunyamurenge amahoro umufurero yifuriza umunyamurenge amahoro nayamwifuriza rero nawe azaba yabonye ni umubwo buryo nawe ibyo gushingirana bafite abakobwa batagira umubare ntiharaba impamvu iyo tuma abantu bicana ngo ntibashingiranye kandi mudashingirana n'uwo ashaka uko ni ukuri uko nka ruguru kuko mwari mutuye n'ababembe n'abapfurero mwese hamwe kugeza ubu ngubu ibo bahunze babasiga hariya babatera babateza nyine intambara ibitero babaye bagarutse bakaga bakavuga ati turagarutse twungane mwabyifataho gute hariya muri mu mirembo yego yego abo twasigaranye n'ubu turi kumwe ubyumve neza turi kumwe n'abafurero hari irundu tubafite umufurero wahasigaye turabanye abandi baje aho hariya hariya mu gahwera harawundi mupfurero hari umubembe n'urugokwe hariya kwa segaseso hari abapfurero ubutware bwa segaseso bwose buri hariya ku imiko ntitwasigaranye ntituri kumwe nabo n'abandi bugaruka bugaruka nk'uko bari baragiye burya muri songa mbere n'ubundi basanga kutubanye nta kibazo gihari niko ntekereza kuko nta bugome mubafitiye twebwe tuzi kurenzaho tuza tubabarira urabyumva neza tuza mubabarira kabisa tuza turenzaho twe turenzaho bazaze tuzurenzaho tuzarenzaho nta kibazo uko ni ukuri imana ibaha umugisha mugakomeza nyine mukabasabira kugira ngo babashe kugira nabo umutima kuwo mufite wo gushaka kubaka igihugu kubera ko umutima bazawubwira kandi batawubwira bazitinza nabo batinda iyo bagiye batawubwira bazatinda bitinze n'iyo bagiye nibatinda bazitinze iyo bagiye ariko bagarutse twubana ntacu n'ubundi duhora tubana muri murere ya mbere twarabanye muri songa mbere baragarutse turabana n'ubundi tuzobana n'ubundi gasizo twabirukanye banyi bashinguka baragenda bose izuba riva n'inka zabo n'ihene zabo n'imizigo yabo baragenda tubabona kubera imigambi mibi bari bafite bari bateguye ngo nibamara kutuvamwo igitero gisigaye kitwishya ntawe kikibabarira mwabibwiwe n'iki twabibwiwe n'iki bagiye uhereye na kane na gatanu n'iposho n'iyinga bari bagenda bararenga imutundiri ya hejuru abandi barafata za rubemba abandi bafata za karongi abandi bararenga iriya kuri za zero tubabona bagenda tuse abandi babaye bate abandi barasazi ntandambari ariko ngo buce umunsi w'iyinga mu mugoroba tuba dufitanye imishyikirano yo kuba ngo tugire amahoro ni amahoro ntacu duvaze mugende mugaruke ngo buce n'akazi rimwe azi igitero cyari kigizwe n'abantu bajya kugera ku bihumbi bibiri badutera byateguwe bifite intwaro byateguwe kera bifite intwaro bifite n'ibikoresho byateguwe kera ariko yayindi iratabara kandi ko n'ukuri mabwe twari tugeze abahazi kwa murundanyi karingi bidegu karungi nawe twari tugeze ngo turi ko turayarushaga tujya muri monike
ikindi gitero cyabagera mu rugabano kirahita ukabimba twese twisanga hano kuri rwiko twese na minene niho twatubundanije ariko yahanze urebe iramanuka iramanuka twarayibonye nishimwe cyane abantu baratabarwa ntambara isa nihoha yego nubundi ndishize baracyazamuka buri munsi barinuka mu mutambara bari mu kimurenge buri munsi kandi nabo twatekerezaga yuko baje bakubahiriza amahoro nabundi tubizera bariya nabundi tubizera ariko rero niko naje gutekereza habaye ngagacubukeya kuba biya mugabo rugabisha yagarutse nawe azasa n'utuma amasasu atagenda ku mama ntabwo nako ndakavuze atuma amasasu atagenda ku mama akagenda nijoro ahubwo iyo ahari n'umugabo iyo yagarutse nawe azasa n'uwugarizaho gatoya amasasu ntagende ku manywa bakadasigaye agenda nijoro gusa nuko rero hari icyo azakora kabisa kuba yagarutse kandi byenda hari icyo uhinduka ariko ko bavuga ko Muhima atamuruhiye oya imwihorere oya uwo nguwo we mwihorere imana iramuzi mwihorere ntacyo dupfa nawe mwihorere ari mu kazi ke ibyiwe yego yego nimba akora neza akora nabi akazi kiwe mwihorere ntacyo turabanye harimo abagore n'abana yimbye imyobo hagati yabo ariko baracyariho mbese hari ikibazo gihari sawa urakoze cyane imana igumisha ku kiganiro cyiza tugiranye utubwiye amakuru menshi kandi ashobora gufasha abantu hirya no hino kugira ngo babashe gusubizwamo intege babashe kumenya uko ibintu bihagaze kubera ko muvuye ruguru muvuye mu Minembwe mutuye mu Karingi mumaze hafi ukwezi kumwe amezi abiri muvuyeyo ibyo aribyo byose ni vuba cyane mu buryo ni mwebwe mufite amakuru masha kandi ashobora kuba anogeye abantu imana iba umugisha kabisa ku kiganiro yego yego tuyakurikira buri munsi n'undi kandi njyewe ibyo byagiye bibana abintu babondo bana babondo banetu nawaza munani Erneste Neste amunani wakirebire warutushika mwahya wanaya uengerere byangini binaichile uengerere hatabino na ibunda na ilya yose yitu washikire hileo uleye iwaza nibobya uwe ileo lusukushichwe ama tawacho wa ubimana nacho wa ubisaka ili kweli wiki ni wa kweli abe nuwa bembe bane tu ba ringi etu ni mutaka ni musuku omona ka alo ashiwa kidogo nichuomba Mungu wetu abecha wangena arumbutu rushishale mberungi mutunda iyengwe aringi wetu ayengwe miyenge yetu iyengwe tuleme yetu soo ya asatu twingire metu masomo bana betu bahangikana bakane umetu masomo maringi bakane rungi tusangane ali amakira tuli mendalo imochungi tubi emiliro bine muwasi abecha anabigwacha abecha anabigunda moto arugi twa itare mubwire ba ombaka bare ikona batu bare ikona bitu murumbu itamakara mosi
mugwire baba kabale ebita bita tabichuronga bita bichukona bichukona narungi itu ibe mwaza nibo muchinja abantu bose bawo hatabino ba ileyo wana ura ringi ubasa bale bose bashikira ringi bale o wa ule umo umo tibatu basa tubanaki ikweli natenda iki lakini bangi bose aringi bareho mucwe tuyenge wetu tuyenge wetu bawa mdodoma bawa lubaba bawa mongo mkongo moto we tuwaze lungi ilonga wetu tawushirongwe na bangi baba bacwa ungi wachi ebechu ibashironge turonga na miwichi ya itanyine na byanyakirwe bechu yetu mitima yichukakira mitima yetu ichukakira beno mwike ebyo yetu mtima icho kakiwe mwana singa uo bana balimo uo makire kilima ya uo ya sona ndi mwike ebyo kilima ya Tanganyika na bana balingi baluzo ya idia bikonje ito bichumbu bakire ule Tanganyika mwite makara mose beni ibali nalufungulo maungwa beni ibali nalufungulo nafungulira amani auto ewetu lubaka tatwicho bachanga umwakire batu bali bakire mutambara bali muherakia wakati baachwe akabatu banyake ngombe ba o ye mutambara ba aki ibenywa uchire mutambara lakini we ni bari buchwa mtambara bari buchwa baraa bachwe bocha milimba bachwe lurenge bachu unyaka bitu bya ule muchu nyaka ingi bya ule mwarumarisha na bilya bitu bibere byetu bechu bose mwangwa bibere byetu bechu bose ubere na nuchiro lwa ikonji abere mukura ngombe ila ngombe achuke akondere wake mwana ibibereye na ngombe chanawa muunya irungi charika chadilwe chanawa samichebyo charika chadilwe chose tulete chanawa chaila wakati ya mulele ya kwanza chadilwe chao ino wakati wa ILCD chadilwe chanawa batu banji chuka lungi na chicho ngombe chile cha chukilo abeni chibele chetu uli muso ngombe ya bakwe wa ayi wa kula nyama wa ayi uli mbuchi wa kule muso wa ayi uli na ngombe cha nako misisi chia mbuchi chili mucho wa misisi chia ngombe chili mucho mango chila chai ilwe bamanga ba ichukira milimba ichi nacho chahule uho lakini wakati chicho chishiwe kongo yosi imo wakati yulonda nyama ya ngombe na ya mbuchi taishi ipati ikweli twetu achukira bameni beni bechu tuwe muhili la wetu neka tuwe muhili la wetu ala nani ito mbele mbona tuwe muhili nyama mbuchi twetu achukibele yenu beni wabele muhili ikyo nyama ngombe twetu achuka bendi babere mule icyo nya mungwa waya mso waku lakini wakati chisi wachose chose banyamulenge taba ili na mbuchi taba ili na ngombe muulyayo na si ya chaule ni makire cha lugu ili achose imanalo kyo bi iwe
boko na urungu na mbale chiri u manyu waza vya ngine mango bule usemu kidogo bwa ishikara bu uba mbuto rungi tushi umbiriche ya mechubose ya tuenei imibiba buchwa bana mitu waba furiru mureke mashaba mashaba lambo ya shabwa zianga vuzoshi mazitwara mugazi baga muregerege muguma munazimare hano mazimara mugali ya biki kushezi kushezi mugali ya biki murekere yaho tuyubake nakandi birimo detwa n'abagarabino barimo detwa mu bagatutwara mu Rwanda tugenda tutaga yemera mureke bakundwa mugaruke nagwira ba pasteri betu bakadebuye ba bakabaka barubaba ba bakitumbura tusenge Mungu atugarurire amahoro aba pastori ibo tweto hiti rufunguzo ro kugarura amahoro mu gihugu musenge bwenene mahoro gagaruke banyamurenge abafuriri ababembe banyindu tubane tuzobane kandi murabyumva igifurero kirana nandi abati murabizi ko ndakizi neza ariko birambabaza cyane iyo twabaga turi mu giterane dusangira ameza muze mu byibuka yego twasangiraga amaraso ya Yesu murabyibuka kandebuye we urabyibuka cyane rwaba we urabyibuka cyane gitungura we urabyibuka cyane ko ufatiye na ifatigihe biba tugarukiraho ibyakozwe birahagije ariko kudukura mu minembwe ngo tugende twangara ngo tuje mu Rwanda Rwanda ntituhagire itongo yego Rwanda taturi niyamba Rwanda mwiki bashigurucya ebo ahatabino taba iri mu manya nibo babe mboya ure lejo benyi lakini banyarwanda mure ebyo byose mwite makara mose tu ronde gisi tunaita miungano batu hoto tuyenge isirungi ebyo banitu salamu sana bana batata bayirene ure iya bantu abulya bulya Bulia washika chile bo na manga bure o ule iya banwa mango buya kwena buruachi ama badia bicho ucha mtambara mango wa ungwa bivi wani aba wani aba na bulia washikile wani bu ile o ubusa anga bu ile o wa ule himo ya na ibele ya bucho lakili bubi wase bule bule o mango luu mango bale bai mucho mtambara mango lakini tabiri vivyo ubusanga ureo ni ili ulia mnowe pasteri ndatenguha wikewe ibi vivyo mule tari mtu nachinja unge wabumbwa na abe chatana chinjibwa na bangi batu tabichuwezekana tuyenga tutitureo tuyenga ndaruchi ili bibi mikunda yaluhera tu ili muya ya itamboreo tu muisanga na mtu na yakenda maongole moto etuyenge isi luenge lwa isi bali batu ili wengi lwaisi mwanaba mtunda mwanaba ringi mwanaba longa mwanaba tuwe
mirenge uyengwe itabi uyengwe wanabuyengwa isirungi yobana benge babenge bale ba luweho ibana betu bana batata muwaze tibatu usambura yake numba yicho yigwipanga mule isambura bana batata tuite makaramo se twenge bala baye ile bali ile bamanga tabaru mona ataisu na yanya tabili bibe na besi si atenda bupi bale babele muchuko cha bahe a ibali ile ibali kucha lakini bangi bose bali muyakwa na bwaki uwo bakire tabiki atanya mayango mbi icho ubabiri maungwa bana bana ba abesha bana bata ili sisikale tuchuka ile lunge bechuo se yutwene yo uchwe onyama yo uchwa ho ihinyana imasha ya chabu ile ubangi bata namanda na bana bose mure kia mure iya kila bana uona bwaki nam unguru o batu bautoe tuba nane mberungi abecha leo babasteri tuomba Mungu lungi byo bagaki ibibi babwira abantu bafuye bashize bishwe akarengane ibintu byanyazwe babwire n'ubu nyine bagiye bakora ibi babwire abantu bakuru bakomeye babashe guhagarika no kugira abana bamara ikibyo. Sasa ni mwando wa saa. Makara Mose mironga yetu isi. Benyi usianje usibi ibwela mbele liyenga badwa mwene isi. Waabili alileta. Lakini ikyo leta ileo tayajari ataibu. Ajari bechu ibu ibwe lambe bilongale bewetu baba shichwe uo Kinshasa la undi ose tabajari tabiki nibo uri mu wabatu tabajari benu na bechu bayinyindu bafuleru ba babembe bechu ibu yenga zoni yetu ya Mwenga ibu yenga zoni yetu ya Fizi ibivyo bechu ibu bia ibwela kwanza liyenga bangi bu uchwa bule ba generali na bangi bose bu uchwa itu watilicha lakini bechu ibashi anje yenga ibivyo bana batata mugu ile bana bale iyakana bayi mucu yakane bangi bayi muwatu mona bitumba bi mushikara mbao tatwichu mona ebyo yi lakini bichu tuwa bacha bichu tuwa bacha imona mishi ya batu bitumba bili muwolera mu bitumba tabi nyangi mule bana batata bara barukocha balire bayi ute bale bayi ute bila bayi ile bayi ute bya ule tawayi washikara kubogumo Bude bari murangisha mwihono la kiribose kwa ubu. Na ubu bwa shikara. Ibu situe neye bechu bose rungi. Mungu wana batata. Bechu uyenga. Na bale wa ule wa ule. Ba ile ibu uyenga basi. Bwa shikara. Ibu shime butunga rungi. Butu sadu. Butu watiricha bechu bose. Fulero inesichi umanye yoza hindi nalu ya nana baruwa abarakini. Kifuriro kikizinya abira abana abana bitu. Muleke mubira abana abareke bibiri abari mubira. Nazira ngavu bari muheka ziri muba kwira mweshi. Siba bari muhirira izindi bizindi banaguze abana bari muifwa na bwake. Mutambara na Fizi na handi. Mureke bana bana bitu mureke ibyo abecha awatiriche bechu bose arumbutu yengera yetu isirungi Mwenga iyengwe Fizi iyengwe
abeja wetu ungwe bibiro byetu ungwe ibona lyetu bana batata bintu bose salamu umuri abana bitu salamu hoshi mukagenda bana bikaringi Yesu aba gashante